ariko banzo tubwire muri murera rero muri murera rero ikipe ya Rayon Sports nuko ubu ngubu bane na batanu batanu ubundi kuko sezo y'imikino afite kontara uwo nta wundi wa mbere wagiye mbere yitwa Kamara ntabwo atumara iminota hakaza Gomis Paul nawe ntiyakagombye kutumarira iminota reyiti ntituzakomezanya amezi atandatu twabonye urwego urwego rwawe ko rumeze twari twagezeho cya towa kinini cyane towa rero nabo baravuga ati ukwezi kwa kane twakubonye akira n'itike yawe y'indege igenda agenda iyo towa nayo irarangiye muri Rayon Sports muri rezileta ejo yatanze indi rezileta ni manu mvuye kure Emmanuel Cher uwo nawe twari twarashyizeho tofu burya bamwita ngo ni subzolayi abantu bari bari umuntu witwa Coach Etienne wigeze gukina reyo yarababwiye ati mbazaniye mediateri uzajya userive imipira ndamwibuka abereka ifoto byemeje yaje nk'ejo hazaba Rayon Day umuntu umwe aranyongorera ati uzamwanawunsinge uvuge ko ari Iniesta ugeze i Kigali tuvuge ko ari inyenyeri warakariye ntabwo ari umukozi wa Rayon yari muri bariya abanyamakuru b'ibisambo indege iramanura umwura wota rimanuke ngo ni manuye kuko ngo uri buze abariyo neza barara bategereje bati ni wowe uri buze muri Rayon Day bategereza indege baraheba bategereje kurabaheba izatwara none n'agakombe n'igikombe manu rero nawe baramubwira bati genda rwose ntabwo tuzongera abantu bamubwiye ati genda ushakire amasazira ahandi nawe agatuku kagasaraba nari naragashyizeho muri izo za dagisi yajyayo muri izo za nuza za viziyo zizamuka za viziyo irakomeye uyu nta wundi nanone yari ishusho ubabare yajya kugaruka mbere agenda yanaye umukinnyi mwiza abantu bavuga ngo ngwiki aragenda ageze iwabo kipe yamubwiye ati ariko twaragutije ko byanze urabona hano wabona umwanya aragenda yikinira udusare gutyo aravuga ati ariko nk'uriya mwana niba yisubiyeho yasabye imbabazi mu mugarure ariko gusaba imbabazi ko umupira wawusaba imbabazi uhita ukugarura kubera ko yagiye ngo ameze neza cya gihe yagiye abwira abareye ati rero ngewe aya mateke y'iwanyu sinyashoboye by'imyumbati intego nkeneye umunyamaro kuza kuntekera dore uwo twatangiraga akanamusiga wenda akanateka muramwirukanye n'iki reka nigendere none ubungubu nyuma yo kunanirwa ngo n'amateke n'imyumbati n'ibihaza n'ibiyote byose yagendaga arya ibicapati mu nzira ibiryo ngo nta kintu atahira kintu atahira yahiraga byose aho burya ngo yakundaga agakoma cyane mbere yo kubata ariko mwajya iyo mukinnyi mbere yajyaga gusangira na Adiri ngewe nyine uyu mutetsi wihariye w'umunyamaro wa Adiri ukunda abaho atise umunyamaro kamwe na we ibi bikoro byanyu birananiye aparitse mbamo mubona mutasuzuguza nakabaye minyarutarama cyangwa se akagugu agiye niyo agasanga akazuza karabaye uwo bita akamukarangira agatama akazamuka akarya Ogera na Charles bare na Tamare ngo bamwigishije agakoma burya bari abagande bakunda za capati cyane hari ukuntu n'imyitozo irangira bakigira inyamirambo bamugeje aravuga ati ubu buyi bw'icyatanu nibwo bwanjye rwose ndabukunda ubwo rero mwarasangiraga nawe yafashije Rayon Sports yagarutse yarasubiye kwa kajosi ngo ajye amukabukira bya gacumba bya zingaro bimwatse mu mumo ntabwo bamenye ntabwo bamenye yesu rero ni witwa Yusefu nta kinini yafashije Rayon Sports nawe arayihombera yinjiranye ntakajyagamo undi nawe yari umwana w'abarayobwa atagira ukuri perezida umwaka ushize aramukunze atavugisha ukuri ariko ukuri kwe kutagiye mu kibuga ko waranze nubwo yari yatanze igikombe umwaka ushize cy'amahoro baramubwiye ati ducane ingema warakoze cyane ntakutari oya ngo bamwemeraga ategeka imana none se mukinnyi Rayon Sports ngo yavugisha ukuri perezida yajyaga muri leta perezida yaramukundaga yaramukundaga uretse nyine ibyo nawe yivangiye akazana ibibazo uzi ko nko muri sezo ishize muri iriya mikino ya nyuma perezida yari yaramwemereye ko buri match yose akoze clean sheet agomba kumuha ibihumbi ijana kandi yabimuhaga igihe wabonaga cyabonera igitongana n'abakinnyi bagenzi bacyo ngo nsinzwe igitego oya tubona inarayishyizeho ngewe oya ariko nawe yarabize
Apele ya mushaka oya no kwibeshya ariko amakuru hari ahubwo ngo arerekereza muri gorira ariko rera Apele yana mushaka ari umuntu nange numvishe ngo ishobora kugarura Apele yo ngo udone aho abari ahubwo turamugeraho umuntu uramutubwira aha abo ngabo rero Rayon Sports ababwira iti dutandukane abandi se bo gahundi teye gute haracyara abandi rero nabo ko tutarumva bitwa ba master abandi nabo umva tutarumva abandi bimeze amushuti wari ndase yo kumena yitwonde wo kumumena umukinyi se rumogose oya umukinyi Mediane wavuye muri gasoje ndekwe Felix nawe arakurikira nawe biteganyijwe kuza kumubwira ati turaguye igice kuwa mbere ikindi gice tuzakigwa igice niki yari yasinye 3 se oya ntaga ari igice cy'intu nubwo no mushaje aragara bara kubita ukwezi kumwe rubango baragwa na Lisbeth rubango uwujuje neza ba negotiate bakuzaga n'amafaranga na Lisbeth ubu batereta aho kwaguma cyangwa umunyarwanda uri hafi sibyo utisaza kandi ko barabiziye bamufashije nabo bari kuguha agafaranga na Lisbeth nabwo bakaguha ngo uragenda ko nawe tuzaguha yose se bonere wagira utamo amafaranga ye na Lisbeth yakwemerera yose ariko yuzuye mwarwanira mubiri nuko Fidel yitonde andi makipe se wagira ngo ntabakubita byari Lisbeth akabwira ati nimba mushaka wayandika ariko umukino ayifa abanyarwanda zese kujya kukurega muri Ferwafa na wayandika nayo okay wayandika kakwihore ariko ari wari bamuhamagara urumva akakubwira ati rwose urabizi kwezi kwa gatanu ntawo twagukura kandi mwakinye kugera ku itariki zinizi kandi muzi ko Rayon Sports hemba bavuga ati tiketi ya 15 nase ngo bashaka kukwezi kwa gatanu kose fata kwa kane yego fata kwa kane ugende no kwa kane nyine nimo kubakubita ariko nayo nago yuzuye harabo taza kuzuza nuko komeza ndekwe Felix kuwa mbere uragerayo bakubwira ati muri sare wahembwaga turaguha kimwe cya kabiri ubufasha na Lisbeth leta uyishakira ikipe mu gitari cy'ingenzi ndekwe se ntabikwiye urumva ntakwiye ibaruwa nawe dowa ninini niyigendere rwose aha jya muri za gorira ubwo abandi bashaka kongera amasezerano rero yego barabakubita igice kuwa mbere oya banze utubwira abandi bamabaruwa bo bimeze bite kutubwende kwe gusa ubwo master abantu ntibashobora gutungurwa kubiswe andi masezerano afite kontara se oya gende buriya nuko tubivuga kuri ako kabikire na sara ifite ari ibintu bavuga ngo n'umwana w'ikipe ibyo bintu bya mwana w'ikipe pupupupu nabyo abantu bazabice nta mwana w'ikipe ukibona ariko yamaze no kurongora visa ni bamuherereze tayigende dore force nyi ikintu nkubwira ko nta mwana w'ikipe ukibona yamaze kurongora visa yarongoye visa ariko ariko ntukajye muzana guca ku ruhande yarongoye visa ese nawe uzayirongore yego rawe kutarayirongora nuko rero mwenye bayi ariko niko Faustin yego nge uca mvuga ibintu bya mwana w'ikipe nabyo abantu bakwiye kubicikaho wenda nubwo muhire Kevin yavuze ati ngewe Rayon Sports ndanayikunda ariko burya mujye mu negosi yamushingiye ku mumaro w'umuntu n'amafaranga mufite ibyo kuvuga ngo umuntu n'umwana w'ikipe none so yize ngo matara mutari mwiza cyane za Maroko zimushaka na za Peri zimushaka wagize ngo Rayon Sports yaza kuvuga ngo ni mwana w'ikipe ubundi ahantu umuntu avugiye ngo umuntu ni umwana w'ikipe nuko aba arimo araperforminga ari umukinnyi mwiza hanyuma andi mayekipe akaza amwifuza akavuga ati ariko ibyo mu makipe bibaho umukinnyi mwiza umuntu agomba kuba umukinnyi mwiza ariko hari igihe umukinnyi ikipe ivuga iti watubereye imfura ikamutungira muri gurupe pe cyane rwose ikamutungira aho ngaho n'iburayi bibayo bibona se erega nabyo iyo nama za mutima adafite umuntu akamaro k'uwo mukinnyi harahafasha ubuyobozi hari igihe ikipe idahemba akabafasha kubabwira uko babagaho muri iyo myaka akabaganiza ari umukinnyi ukora ibyo bihe by'amatsinda mujyamo wowe ntabwo bishaje n'ikipe z'iburayi zibigira ibyo bintu birashaje ntabwo bikwiye se wemba umukinnyi ukwezi kumwe amezi abiri ngo afashe ubuyobozi keretse niba ntarukanye reka mubazeritse aba bavasikezi ugira ngo imyaka baba bamaze muri reyali n'imikino amaze kuba umukinnyi w'ikipe umukinnyi wakuze umukinnyi ukuze urabyumva none se ko John Ivan zaza muri mani bakavuga bati ngo bareba igihe yamaze muri mani y'umusaza bareba igihe yamaze muri mani y'imyaka afite ariko umukinnyi w'imyaka 25 ikipe hano hose birahaba na EPR irabigira hari kugenda bamukinisha rimwe na rimwe gake muri utwo se master ntanyuzamo agakina ariko nta hakina ubusanga ari urwa nta kigenda kandi twe tugira amarushanwa makeya rero ya rero abakinnyi bari mu ikipe si byiza ko basangamo nta muntu
umuntu umuzi ikipe uzi amateka y'iyo kipe na mwagumanye umwiza se umenya amateka y'ikipe mukamuha amafaranga ubusere yamukuru umwiza agatsinda Leonida nawe banze wibaze ikipe y'umupira w'amaguru idafite umukinyi byibuzo mu 2020 ukiyirimo cyangwa 19 ikivuga ndacyumva ariko byaba byiza ugumanye umwiza umaze migihe kuruta guhora butandukana nabezo ugumana babi ngo nabana bikira yabaganiriza abakinyi bagize wa turagishyigikira ko ikipe kwe gukipinga abakinyi bayo beza ariko nanone master ubeje muzavuga uzanatungurwa hako ejo muzavuga ngo nabe kapiteni none zashobora kwicara ari kuri bench nose ngabo yamaze imyaka ingari kapiteni aba muri ameza twigendere turebe abandi nibabagira ngo murenga na Michelle nanga ngoma kugira umukinyi mwiza mwana w'ikipe none ikintu cyamera ko buri umukinyi mwiza mu kibuga bajya mu gakino gatsinda bitewe cyangwa kwitwara neza uri umwana w'ikipe sawa ariko nabwo bigomba kujyana abo rero ni bamwe hanyuma mutangaza ubwo nta bandi mu cyumweru rutubwendeye ko ati banayo nawe baramukubita ibaruwa master uko mbyumva mu bo bampaye bafite amasezerano nta yari mu ntari ariko hari icyo nshima amakipe amaze kugira ubwo rero hari didi amaze kubasaba ko agiye kujya muri test i Dubai ubwo batangiye gutekereza niba azagaruka cyangwa atazagaruka ariko ngo afite n'andi madiri hano mu Rwanda urumva hakaza nimero gatatu wabo witwa Akim uyu musore nawe afite amasezerano ya sport ariko ikipe yitwa Costa Union hariya muri Tanzania ariko yitwa yamaze kugera Rayon Sport yibwiye ati tubakacike ngira mushaka rwose ibihumbi 30 ariko nabiri umara kandi Costa Union igiye gukina Confederation Cup ibihumbi 30 nabiri umara rwose nanjye nta njye mu mwiyo cyane kanya ntatindije ngo rero ngo bategeje akanama ko kubyiga oya ntabyo wari none se umwaka umwe abashigaje keretse niba abashigaje wewe umwaka umwe kandi yabamwe na miliyoni 8 ibyo rero rero ni dasi ntaho biri buze gutanira na bya bindi bya bahoje ubu utakaza umukinyi mwiza na none kandi ubashije kuza kubona indi nimero gatatu nka bugingo biragoye biragugora yari akiri mu mangara se nta wuhari ndiya ni ijuru rero ngo nawe arajya mu biganiro cyare ihitemo inazane n'undi gatatu izafatanya n'uyu mukinnyi uri mu kuvuga n'uwitwa Kamoso Kamoso wiye David yari amukina muri Bugesera muri kuri gatatu simbura na Boni ntuzasye kandi wateje umuntu kuri tuwa yabakufura bi ibishoti yateraga umunyezamu ya Agarama aravugwa ariko n'abandi bakareba nimero gatatu muri ko batitsa avuga ati shaka kurema undi ase mutangaza urabikije se ko 30 raziruma aya na aya 30 aya ryo mukize umuntu ushaka kuyanga gahita guhombera n'ukira kuri 3 miliyoni 30 aba yanga yagura abakinyi bataka umwaka igikaze cya bugingo 30 se bugingo we ntacyo azarya nubwo nawe waryaho mbo nge namubwiye nta kirimo keretse muri 30 nge nabaga oya muri kontra uya birimo urumva usanga umukiri atwara 40% ikipe igatwara mirongo oya niko bigenda mukipe umukinnyi yagifite kontara ikipe niyitwara 40 ikipe itwara 60 umukinnyi atwara 40 ubwo barasigaye angahe Rayon Sport yereka na 20 nge na yaruma ese ndatinda oya ni aho na 16 ubwo zero ni tasi 16 nimero gatatu mu Rinyarwanda umeze kuri ejo waya mubuza agahita apfapfana nge na mutakira yewe nego nayacakira niruka uko nabyumva ko muguza zingahe amafaranga nayacakira cyacira niruka nkahura muri kinyamahanga cyangwa ikigabo bugingo na 2020 igakura ndi gatatu na 20 gatatu se mwiza we ni gatatu cyiza rwose ni ukuryamisha cyo bugingo ni mwiza Rayon Sport ni ajya bakina na APR byagenze bite ngo ni ari marimo aga mu kibuga siwe byagiye binyuraho hari igitangaza yakoze oya yariya nago aya yariya ngo si mugaya nta birenze nayarya nkamanuka no ku isoko na APR nkayikoze none se wundi wabona ubwo bugingo bwiza wogera amaze kugenda bugingo bitarapfuye nyanjyanye bijo ahubwo nibwo yakinnye neza nayarya none se urumva ikipe ya Tanzania ikipe ya Tanzania ikipe ya Tanzania ikipe ya dukomeze ntabwo wajya ariko mukomeze amafaranga twagiye tubwire n'abandi aha hakaza uwitwa Gasongo Eric Ngendahimana yego ubwo we bamwe umva ni bya bindi by'umwana w'ikipe bamwe barimo aravuga atahagume abandi ati ni umwaka umwe urumva abandi imyaka ibiri urumva ngo ni akanama ngo ashinzwe kwicara nabo akareba niba Eric agiye hakenewe cyangwa atahakenewe Emambure baramushaka we na Mitima niba nimero galaxy babiri bafite bashaka cyane bagomba kuba bari hamwe ariko Mitima ashobora kugenda Mitima ashobora kugenda zanyemo Mitima n'amahuri ahantu n'ubundi ntaho yabitaniye na Rayon Sport ahandi zaguramo umunyamahanga w'umwakise yo hambere hanza zaguramo umunyamahanga
Ariko abo nyine nabo ku isoko ryo mu Rwanda ikwiye kubagura nta kubagumana nta cyose. Nta mezi rajya kugura mu Aimable we simwemera. Nyine utamwemera. Utamwemera ariko muri Rayon Sports baramwemeye ku manota baya bamuhaye umutoza. Kandi nari ngenda imana na Aimable wahitamona. Eh? Ari ngenda imana na Aimable. Erega. Ngenda imana na Aimable. Kagumana ngenda imana. Kanyakubana Aimable. Kamurite mbaho. Ngenda Aimable. Nitugira amahirwe nkuko ariko se nanye ngo eh baba we. Jorotire maparo. Yagenda bikozera byose ni imana. Ni mugira amahirwe. Yagomba kongera abanyamahanga. Nka Rayon Sports nagura abanyamahanga nkazana n'umwana ukiri mutoya nkagumana na mitima cyane kandi umwana nawe ari mu rugendo rugehese kandi afite amasezerano mitima nawe ndabukugurukira icyo umenya iyo turi muri Amerika abakenyi bose bavuga ko afite Leonidas ariko birangira bose barahanga Leonidas urumva mitima ashobora kujya hanze umukinyi nyine umukinyi ufite ikipe nuwuri indege hanze ntaho uravuga ko agiye ariko ubuya yanajya yose inshuro ya mbere y'abagiye kuko yakinnye muri Kenya ubona ba Savio bagiye na ba Sefu bagiye na ba Muhajiri bagiye nta mukinyi usigaye mu Rwanda ubu bagiye babuze komeza iyo tujya gusarura oya muri Amerika atari igihe umukinnyi agushyira pesha ngo aragiye kugira ngo amafaranga menshi wowe warafite kontara amafaranga rero amafaranga rero mutangaza nanjye nibyo nafata mitima nkashyiraho ikinyamahanga ntashaka n'umwana hariya muri aba batoya Fosinyo rero abo bakinnyi bakanga bamenye ko mu Rwanda nta mu mipira nta mafaranga akaza uwitwa rero muri uyu mwaka nta mafaranga arimo rwose hano mu Rwanda haji nawe Nawe afite ikipe hanze oya warengeze naragiye ari mu rugendo gusa nyine iragwa haje ariko we bazamwongerera na Cisenga risenga ashobora kumanuka ashobora no kuba yarabirangije akajya heze turayigarukaho yajya amayigemo umupolisi siyo yajya oya yitubwire umupolisi se turamufata nyuma yuko avuze muzungu oya banze uyitubwire umupolisi nyuma yuko avuze muzungu yaje ni iyi umupolisi nyuma yuko avuze muzungu ashaka haji yageze kuri haji nta waje pu polisi birakarekare none kandi mubwira ba none se abawinga haji bamurusha muri polisi nabaye polisi igiye kumanura imanura ndese ako nibyo muri polisi ni abanyarwanda b'abawinga nibyo abanyarwanda babirukanye mutubwire Savio yagi umunyarwanda urusha haji muri polisi nk'uwinga nawe shaka gukina kuri kote zombi nawe yazamura muri interforce nzajya mubwira nyine none se bazitaye none se umwungi umunyarwanda uri muri polisi azaba asimbura abanyamahanga nazamura umwana bafite umwataka umukuru wa Rayon Sports ashaka sibyo bazazamura nazamura umwana bafite umwataka umunyarwanda bazamura nazamura umukinyi muto wanatse ba Didier baca mu mazi ari umwana Faustinho yego aramureba reba izina aravuga atari ko wamwita ko abari bose ari bamwera bose ni bamwe abo bahaji baniyo saba ba popo bose baba ari abantu bamwe no gukwiruka gusa ukazatekereza kizava mu kuma na haji waje kuma batwara ndere undi mugana ari cukuma odi atwara ndese didat kwati bose nari ko vita mu ya uko no kurokita nabi ku munyamahanga ariko ariko nyine ntago none se cukuma amugumisha mu kipe aho yahuza n'umunyarwanda mutangazaje haji nawe haji nawe agiye muri polisi yabo musimbu nazamura umwana wowe nakubajije nka nta kije yaba ari umusimbu ariko ni umukinyi mwiza musimbu komeza ahubwo hakaza tuguma tuyisengera sene we barifuza kumugumana ariko nawe tenawe polisi iramushaka oh iretse witondera wowe kinyo baramezi baze so gabe rero banabakinyi ba Rayon Sports ribiragenda bamwe yababwira iti mugende abandi iti turabongerera kwa tugeze kwa Arsenal ariko we rewo ni dasara yakwiye amasezerano ngiye cyose cyo tujya kuvuga ati bose ni bamwe nawe nyine ni muri ako gatiyo n'umunyarwanda ko nta musimbura we wafa kubona ari byo bworoshye byose bizatinzwa no kubona amafaranga ntekereza ko Rayon Sports nivuga iti ngaya amafaranga Arsenal ntabwo azatekereza kujya kuvuga ngo rajarajara kandi ngiye kiri kuntangaza no kuri Rayon Sports aya makipe yacu rwose niwe yarapfapfanye wa mugani nka bwa bururu bwacu babeshyabeshyaga bugeze hehe buri hehe Rayon Sports ubundi iza no gutekereza kuvuga iti turi twebwe noneho tugiye kugura uyu mukinnyi bakaba bafashe n'icyemezo bakavuga ati bafana nk'uko babikoze kuri Rogers ni mukusanya miliyoni 10 ubu niza bazimaze kuboneka umwe ntabamaze kurukana abafana bagafashe ekipe ibi nabyo
niba wenda ubuyobozi utaratanga umurongo mu mafan club nabyo byaba ari ikibazo cyangwa se niba mafan club nayo ataratekereza kuko turemeza ko uko byagenda kuza abantu gutegereza amafaranga ya leta gutegereza amafaranga ava mu bigo ngo batangire gukora amadiru bishobora kuzatinda ese nk'izi kipe cyangwa se nk'ikipe ivuga ko ifite amafan club bamaze iki kuba ba nuko wenda ari timu ya Rokirito itaratangira gutekereza umukinnyi ngo bahite bashora cyangwa se nuko ubuyobozi butaratangira guha umurongo wa mafan club ni iki bari gutsinda niki gituma Rayon Sports ndishobora gutinda none se irabaho umurongo uruta umwiherero bakoranye mu minsi ishize ntibabyanzuye cyangwa se koko birashoboka ko abafana nabo nubwo bari bagiye mu mwiherero batumva ubuyobozi ahubwo abafana nabo hari igihe bavuga bati reka tuyatureba ko ikipe ikipe ibanze itanga urugari se twinjiye muri transfer ni twebwe turi bubanze gukora transfer ikipe nigire gutya igira umukinnyi murika abafana nabo bavuga bati uruhare rwacu nuru kuko akenshi rimwe na rimwe uretse wenda nk'umwaka ushize abafana bakoze akazi gakomeye ubundi kera umukinnyi w'abafana yabaga ari wa wundi ugura amata ariko impamvu batarabitangiza bavuze ko uru rugo bari buzatangira vuba ahangaha bababwira umukinnyi uwo ari we none bakababwira amafaranga bifuza kugira batange bateranye ushize babizi babwiye ugira n'amafaranga bifuza baratangiye gutera rero ntabwo babwira batabwira umukinnyi bumvikanye babwete mu yashaki arigerero wababwira umukinnyi ugo wenda tuvuga uhenze wajya kuko bo babateranya ntago ahita aboneka wajya kumutindatinda oya washaka kuyishakira ubuyobozi kwabuye mukacitse urumva ubu kazatigiza abafana kahagira okay cyangwa kamuca bakamukubita make ayo bafana yagira bakagenda bamwungira oya nibyo ni oya uyu buyobozi nibanze bukira ibintu kumwe abagira umukino twarambagije natureke dutangiye twafunguye n'ayandi magambo nibanze nk'umukino umwe ubu ntabwo bavuga ijambo n'ubundi n'abandi batarakutegereza umucyo Denis akubwira nako icyo Faustinye akubwira Denis nanjye nemera ubuyobozi ntabwo abafana aribo babanze kugura umukinnyi ubuyobozi butaragira uwo buvuga twamuguze twamuguze harabura abanaba namwe bafana kandi twabonye uyu wo kuri baba ya nago rwo fana bazajya guhitamo oya Leonida ntabwo wakwitwerereza nta kintu urako ubwo bashyira ushaka kubwira ati urako abantu TVTV TVTV ni muhera kuri abashyira kubwira ati Kevin urumva aduce miliyoni 49 sibyo noneho twe tubonye miliyoni 10 nanga mushaka 30 ariko abafana iki bamotiva abanzu bashyirire hari umukino oya uba ugira umukino ariko basanga bazi bose bavuga ko nk'ubwo turavuga tuta amakipe menshi ategereje bije z'uturere institution runaka za polisi na za peri bategereje izo za minadef n'abandi ariko se Rayon Sports yakaba yari irimo iragura ubundi niyo yakaba yigura turabona tuti n'izindi wenda tuvuge nk'amakipe yandi afite abafana bake ku buryo kuzabona amafaranga byagorana kugira ngo bayakusanye ariko Rayon Sports ifite abafana niba barakoze deal ya miliyoni 25 bakagura Ogera bisobanuye ko n'ubungubu bashobora kugura umukinnyi wa 25 ese ariko nanone bagategereje cyangwa by'amaburaburizo Rayon Sports nivuga iti abadusanganywe reka tubanze twongereremo nk'abatatu none mudufashe na Kevin wacu nabo tumwongere tamare yari umukinnyi bazi sezo yuko yagenze sibyo niba babona ko uwakoze sezo nziza bashaka niba ari Kevin niwe kimurikwa cyajyana imbere kuri foto y'abareyo baba batuma urubuga abareyo duteranyije ya Kevin sibyo ntabwo bagiye kubabwira umukinnyi w'umunyamahanga batarabona mu kibuga cyabo ngo muzane amafaranga duhe Gomez ariko burya abareyo ni beza abareyo ni beza si ukwifashisha itangazamakuru se bakavuga ati muzungu ni umuzungu ukomeye cyane azaka abafuropu barebaga kunigira ku ifaranga ryabo ariko wabaye usanga uzwi wowe ukajya gushaka muyamu icyo gifungo cyawe ugahombya ya Rayon Sports ahandi kuko impamvu yazarangiza amasezerano nuko mubwira ati ni wawe uri nazanye yabaye mwiza ni umwaka umwe namusinyishije mu mugure aya ni urugero rwiza impamvu babuze bati Ogera tuyatange baramuzi nyine babona ibyo akora abantu ntibagura umuntu biziye abafana nicyo kintu kizamotiva nibongera basubirane Roger bagume muri uwo mujyo nibasubize Ogera ugaruye Ogera aragarutse arashaka ya sibyo urebe ko batayateranye baramuzi bayatanga onana n'ubabwira baramwe azabwira ati ari n'wigira ko ni mucyishye ariko abandi bamwe tabona nani cyo cya Faustinye mumanze mu cyumve ese uzatangiza usaba ko abafana bagura umukinnyi nta uragura cyangwa urongera nabo bazabanze bakore diru niba Kevin amuganije niki kibamotiva sa oya banze ukora kantu umode wagura oya abafana ugomba no kumwereka ko yafunguye isoko nibyo Kevin muno minsi barabiza bari bose turitse tuvugana Kevin yakwemera kongera amasezerano utamwereka projet ya Rayon Sports ita kandi projet ya Rayon Sports n'umukinnyi nawe akeneye kubanza kubona niba hari abakinnyi niyo mpamvu nawe niyemera bareba ko bagiye kumutangiza amafaranga yo kumugura
nuko azaba aba abari ikizere kuyobozi bwa mweretse projet Lyon Sport oya nakundi kwimwereka gutse amagambo yase ni bagura abakinnyi none se urabwira Kevin naganira nabari basa azajya kumeza ari uko babwiye ati projet Lyon nimeze se kibazo ya Kevin na projet ariko bagomba nako Kevin hanini byakene na amafaranga nabi amafaranga ibyo projet nokwigora uzamubaze yakinyere za polisi bije ntayo umunsi bije yasohotse mu kwezi kwa karindwi nawe waratinze ukajya guhatana n'abamafaranga bayabonye kandi wende wakabaciye muri humye abo baba akabari guhurigira gute n'iki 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 ukaba wahita ukubita ka transfer ukagakora binyuze muri abo bafana bawo cyangwa se ukavuga uti reka nkore ka transfer hanyuma n'abafana makangure bakora kandi abafana uzajya kubatega APR na polisi amafaranga yazo yasohotse ari gutumbagiza zate amafaranga babagura abakinnyi Mwe iki nicyo giye cyawe cyose. Ariko niyo yari fite giye kiza cyo kugira umukinyi kora kandi gahita imugura nta gutinda mu makoni. Kuko andi makipe yategereje amafaranga. Kandi none aya Rayon Sports ushobora guhita uyabona. None niyo itandukaniro ry'ayo ma equipe na Rayon Sports no kuvuga ngo nimba ari ingengo y'imari je ya equipe ya APR FC cyangwa si ya Police na amafaranga azira rimwe ari menshi ku buryo umukinyi bashatse gusinyisha bahita babikora. Bahita biborohera. Ako kuri Rayon Sports rimwe na rimwe bavuga bati abafana cyangwa se fan club runaka. Cyangwa twagucogocogo twazi ko twaje. Kandi akanyenyeri. Byize babikoze hakiri kare ibyo uvuga byo. Ubwo mu bandi rero batagomba kuganira nabo ni Rashid Kalisa. Kugenda kwa goma kugenda kwa goma se nange nemezikira kugenda kwa goma eze rwanda rwawe itamo cyase ndabyemeshe igifite amahirwe menshi kuri yamvuga uti bose ni bamwe re bose ni bamwe ariko se bose baba bamwe se miliyoni 8 uretse ko bakinyuma twiba n'ubu miliyoni 8 yariye yego na Rayon Sports n'ubundi n'abandi bakingiye n'ubanyuzamo Rashid Kalisa niki yafashije Rayon Sports niki yakoze iki magi ariwe nayo yari byihorere bose yaragenda cyangwa oya we yara yariye Rashid Kalisa yaragumana umva magi ariwe yara yariye ariko kugeza ubu ni wavuga ngo performance ze nizihe kuko ntitwamubonye akiga tamare tamare twagirega mwego muri muri azahagumanye ni azahagumanye nyine yaguma cyangwa agenda impamvu tamare namugumana kubera ko byagaragaye imikino ya nyuma amahirwe make yawe yafashe neza reka dusubire inyuma kuri Kalisa yahagumura byemeje angahe ko nacyo ni ikindi nubwo atari wowe ugena amafaranga niyo uko barakubwira ati yariye miliyoni 8 niyo zabesha niyo zabesha tuma eshatu nange yahagumye nage eshatu eshatu nange reka nase 8 yariye oya ndaye abagwesha tuzareyo ngende usazire muri gorilla ya 2 8 yariye zareyo kuko na pressure za ufite 8 yariye zareyo yakoze iki mwaka ushize byihorere yarakiye ahubwo yakaba yavuga ati nyirimi deni ahubwo undi akaba yavuga ati akayikinira kaka niwe wigeze kuba imfura arabwira ati mirase rero narakwibye ndaza mita mvunika reka yi abakinnyi ibyo barabikora be cyane rwose mu kinyera avuga ati ndebye kaka rwose ibyo mwantakaje n'ubundi Kalisa Rashid si umukinnyi w'Instar umukinnyi maze igihe akina aho ngo wenda ngavuye mu ntara ngo aracyafite ubukene n'ubundi erega niba bose niyo bamuhesha shano kubwira ati reka mbaterera amezi atandatu kugashahara urumva bakamuha agashahara kagumeho mu kwezi kwa mbere bitewe nuko nzaba meze kabigiraho hatari akavuga ati niba meze neza muri ama 15 ahubwo njyewe ariko yarakinnye neza bakabishyira muri contract ariko bagiye gushaka 15 kandi n'umunani w'umuzamu kadimu uva impamvu mvuga ngo yahaguma nuko nta bakinnyi bo hagati ubona wenda Rayon Sports yazana b'abanyarwanda byose ari kimwe nabo mu makipe izo za Marine izo za Mukura n'abakinnyi bavuga ngo basimbura Rashid kwerekana Rashid Kalisa ukajya kugura niyo nkuru ramazane byose wacuraguye koko byose yaba ari kimwe yewe oya Kalisa Rashid yatavunitse mu cyangwa kandi menzi oya na tamari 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 rese ntitwabyemeje ko hari oya
Tamara yafashe neza bwa mbere akigera mu Rwanda. Ukamuhanga aherega nacyo ni ikibazo. Kuhaguma nacyo ni kimwe n'igiciro cy'amafaranga nacyo ni ikindi. Bamukubita 10 imyaka 2. 10 imyaka 2. Bya bindi byo byo yibye abantu babandi miliyoni 8 ngo umwaka umwe. Icumu mwaka imyaka 2 yaho. Ugeshanisha. Kadimu nawe umwaka umwe. Na Kadimu yafashe neza niba mushakiraga miliyoni 10 yaye ngiye namwe. Kadimu ndiyara nahari cyane ahubwo. Azagenda se. Yabonye yaratangiye no ewa narahabaye. Reka afite ikipe yiye. Habaye arahabaye habaye. Oh yarahari. Arabona umushafaranga rega gato. Arahari uri amutoza yamwizeje ko azamugumana. Mm. Aramwemera. Cyane. Nuse warahari. Umutoza? Eh cyane. Cyane rwose. Eh yagiye ariko yagiye muri Maroc ngo gushaka lisanse. Ah. Eh. Oyo umutoza arahari. Nyine abonye lisanse azagaruka. Icyo ubaza mutanga zagi azakomezanya nayo. Azakomezanya nayo. Aha. Ubwo nabo ngabo. Nabo ngabo rero nabo Lyon Sport nyine barangije amasezerano. Ubwo rero bunegurira ko mukanya uje kunjyana muri APR ariko reka mbanze nkubwire ko Lyon Sport Arisana niba yabiryaga akababwira ati ndi mu mavubi ni tunabona uko tuganira mu muhamagare rwose umutoza amubwiye ati tahire yakuganira na Lyon Sport mu muhamagare yamubwiye ati yakuganira na Lyon Sport ndabona amavubi azakina na Benuta Janyana uwitwa the number 10 nawe umaze iminsi ubwira polisi uti simpari za Lyon Sport ukazibwira uti simboneka n'izindi nawe muhajira umutoza aramubwiye ati nawe itahire igendere nawe taha rwose merci mwigisha Mwigisha wuzi kureba abakinnyi ukamenya abakinnyi beza mwigisha abakinnyi babiri rero umutoza arababwiye ati mwe mwitahiye mujyi wanyu muhajiri wowe rwose ntabwo uri muri gahunda zanjye ubwo birumvikana n'abakinnyi babiri muhajiri asezere mu ikipe y'igihugu ndakuranye muhajiri ubu ngubu muhajiri ikize ko hari abakinnyi b'ibikoko hari abari abakinnyi ngo bakomeye ngo muhajiri agenda kadigadiga ku mupira bati muhajiri va mu by'ukudigadiga twebwe icyo twaje ni ugukina ubwo rero ikipe zishaka muhajiri zishaka Arsene ntizigore ntizibone barahari kuri telefone umutoza ngo mu mavubi n'agaciro k'ibyo wanegose wabishyaga si bya bindi z'ubwira abakinnyi diyavate wihuta wigende abe macyata